none nkawe uri singo nta kakantu twavugaga wambaye aya nakora okay banza nta nakazajya muvuga nagikwe oya isadi yange still kwa kundi nahoze mvuga njewe ntago nemera kwa kundira umuntu amafaranga kuko amafaranga ni ikintu arashira niba nagukundiye Krezo niba nagukunze nkagukundira amafaranga amafaranga agashira urumva icyakunya tractinzeho nta kigihari icya mbere agomba kuba ari mutoya in size muto atabyibushye okay icya kabiri Okay, people. Rwandan, Congolese, East African people, American people, European people, this is your boy Krezo. Ndi kumwe n'umukobwa mwiza witwa Noela. Noela nde? Promise. Tujende tuganira sanjuri ya mugabo, tuganiriza abanyarwanda. Nje ni Krezo Samuel Habimana. Kagati kakuriye kugasi kagakurana ubutohere muzira gacuba inyana zisubiye iswa nyiringanzi gazi ntyoza zikabinganzwa nkunda kubibutsa ku buzima bugira imizima mu bazima bityo kukuye kuba muzima mu bazima hazima hazira ubuzima Noela uri muzima ndi muzima uri muzima cyane cyane nizere ko yakoze subscribe kuri Vanti Motivations nawe niba utarayikora gerayo uyikore wibuke gukora no kunzogera kugira ngo ibyo tubagezaho nibyo tuganira byose mujye mubibona gatanu kuri kangahe kuri gatanu so Noela Claire d'Assise promise dushaka imana niba ntibeshye so umukobwa wihebeye umwuga wo gufotora amakuru ni meza ibintu ni amahoro so abakurikiye Vanti Motivations ingendi Krezo Samuel ndi kumwe na Noela promise tujye kuganira turi buze kuganira ku bintu byinshi bitandukanye ariko kuba tura ndu umusore nawe urukabura umundizera kushira umukobwa yego ntabwo uri nka cameraman wacu mbona washyizemo akantu hano so kuba rero kiri umukobwa nkaba ndu umusore biraza kuba ngumwe ko tugaruka ku biganiro biri buze kuzamura amaranga mutima yacu cyangwa se yabandi bantu badukurikiye okay. So nituza kwitsa ku rukundo kwita ku buzima busanzwe urabuhari okay. Tube twigendera iyo umuntu akurebye abona uri umukobwa ukiri muto okay. Sibyo kuba muto kuri wowe nk'umukobwa bisobanuye iki ucere kuba muto nk'umukobwa bisobanuye iki harya ubona umukobwa yicara ibumoso iburyo reka nicare hano ngo yicara nawe uri kuzi ibumoso bwawe ntabwo njya amenya ugomba kwicara ibumoso bwanjye kuko nubundi abemera imana bavuga ko ariho waturutse kuba umukobwa mutoya kuri wowe donc kuba muto okay. Ukaba none uri muto uri n'umukobwa bisobanuye iki kuri wowe cyaje biguha iyihe espoir icyo cyizera kuba muto kuri njye ukaba uri umukobwa bivuga ko ari wowe like ufite imbaraga yego zo gukora wikorera ukorera bawe ukorera igihugu cyawe ugifite imbere yego ndumva ari ibyo none nk'umukobwa urabona hari gender balance turashoboye ntabwo ari nka kera twakandamizwa rero kuba muto w'umukobwa bivuga ko nshoboye mfite byinshi nanjye na contribute yego uvuze ngo nk'imbere donc abivuze kuri imbaraga imbere y'igihugu bita bituma nifuza ko tuganira kuri aka kantu abanyarwanda bati ibyiza biri imbere bakongera bati urubyiruko cyangwa abana ni Rwanda rw'ejo twicya mbere ubundi se koko ibyiza biri imbere cyangwa ibyiza biraha none urumva wowe uko nge mbyumva ibyiza by'imbere bizaterwa nuko uyu munsi witwaye wakoze urumva ibyiza biri imbere kukora neza uyu munsi niko njyewe mbyumva yego yego hanyuma bavuze ngo umuntu ni Rwanda rw'ejo urwanda rwa none ninde ni byo twavugaga bimwe by'urubyiruko
Urwanda rwa none naba ruriho muri age zabo zitandukanye hanyuma urwanda rwejo ni babandi batoya bazaba bariho mu myaka izaza mu gihe kizaza yego kuko nkuko tubizi hari imyaka tugeze abajya bavuga ngo nta myaka ijana nase babyemera ko nta myaka ijana koko ndabyemera nta n'igikwe uzakora aya igikwe cyo nzagikora urumva hari imyaka ugeramo nyine ntubugifite imbaraga ntubugishoboye gukorera igihugu cyangwa nawe kwikorera urwanda rwejo rero ni babandi bato ubu ariko mu myaka izaza icyo gihe bazaba bashoboye gukora hanyuma rero abato baryame basinzire kubera ko ari urwanda rwejo iby'umunsi ntibibareba cyangwa hari umusanzu nabo bagira mu kubaka uru rwanda rwa none rwejo bakazarusigasira ariko uyu munsi barukoreye nk'uko nabivuze ejo haba heza bitewe n'uyu munsi uko wabayeho cyangwa uko wakoze urumva ntabwo waryama ngo usinzire uyu munsi ejo still wazarota cyangwa wazagira gute uyu munsi ukwiye gukanguka ukareba situation zimeze zite niba iki batari gukora neza nazakora neza icyo gihe yego ntago bakwiye kuryama tuvuge ko ariyo motivation nawe ituma ubyuka buri munsi nk'umukamera woman nk'umufotografa ukabyuka ukajya ku murimo ku myaka yawe mikeya yego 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 dufite hano cameraman umuderangeri cyane abarimo aratuganiriza Noela Promise njye nongeraho mu Claire d'Assise kubera ko n'amazina meza Urabonye batazankubita baba. Yes, amazina meza. Wavuze ngo urwanda. Kugira rukomere nuko abato barukorera nejo rukazabura rwejo. Okay. Ariko urwanda rushoboka kubera ko rufite abantu. Abantu babaho kubera ko umugabo n'umugore bakoze urukundo bakabyara abana. Ariko natwe twaba musaruro wabo. Yego. Umuntu ajya kuba umugabo w'umugore cyangwa se umugabo akaba umugabo umugore akaba umugore w'umugabo kubera ko babanje kuba bato nkawe cyangwa se nkanjye tugahura tugashimana tukaganira ya magambo nyine yayandi amwe mujye muganira na wa muntu wawe arahari yego arahari okay bimwe muganira noneho mukagera ku rwego rw'uko mwemeranywa ko hari ubundi buzima mushobora guhindura mukagera ku cyiciro cyo kuba wamubera umugore akakubera umugabo aho ngaho niho u Rwanda rushoboka kubera ko numara ko umugore akaba umugabo murabyara umwana cyangwa se ibindi ibyo byose turi kumwe umusore mwiza kuri Noela ni umusore umeze ute umusore mwiza kuri njye nangiye kuvuga ngo icyo kibazo kirakomeye ariko ntabwo gikomeye kuko hari uwo ndeba nkavuga ngo ni mwiza icya mbere cyo umusore mwiza kuri njye biri bungore kubitondekanya ukuntu ndi bubivuge ntabwo ariko bitondekanya ntabwo ndi buvuge ngo iki ni icya mbere ngo ubwo atajye ufite ngo ntabwo yaba ari mwiza umusore mwiza kuri njye urumva njyewe uwo nkunda ntabwo ngiye kuvugira abandi just nuri bubyumve ntanteriwe wenda ngo navuze ibitari byo ngo hoya nguriya none kuri njye umusore mwiza nkunda umuhungu w'umuhanga muhanga mu mutwe no urabyemera ko ubuhanga butandukanye mu mutwe no mu buzima busanzwe yego nkunda umuhungu w'umuhanga hanyuma ngakunda umuhungu wiyubaha wicisha bugufi ngakunda umuhungu ubona ko afite ya future twavugaga hari umuntu ubaho adatekereza ngo ndi bukore kugira ngo ejo nzagire gute ubifite gutyo wubaha imana usenga ndumva ari ibyo ibi unkunda nanjye mukunda urumva byose ibindi biri mwaho ariko numva ibyo ngibyo ari byo by'ingenzi yego wumva ibyo ngibyo ari byo by'ingenzi umuhungu ufite umuhanga yego umuhungu wiyubaha ukunda imana kandi akayisenga umuhungu ufite ahazaza uwo muhungu uramukunda yego hanyuma se ubwirwa n'iki ko umuntu afite ahazaza undi atahafite kuvuga ngo afite ahazaza urumva bijyana n'uko akora n'imyitwarire ye uyu munsi yego nicyo nari nshatse kuvuga urumva niba ubona umuntu uyu munsi yirwa aryamye atari uko arwaye atari uko yagize gute urumva
tuvuge nda yarashoye mu myaka yashize afite amafaranga uyu munsi ariko amafaranga agera bagashira urumva kuvuga ko afite hazaza urumva ari kuhakorera niba nayo afite ari gukora kugira ngo nejo bizagira uko bigenda ni nkuko nabivugaga yego Noera promise hari ibintu bihari muri iminsi aho usanga urubyiruko ruri kwitana ba mwana n'abakuze bakabizamo gute abasore bati impamvu tudashaka abakobwa barishakira abasore bafite amafaranga umukobwa ati ezubundi nagushaka nta mafaranga ufite ukazantungute urumva yego abasaza nabo bakatariga murajya mutwishakira kuko nitwe tubafite twayakorewe abasore se barabara yafite murabashaka aho barayakura iyo saga uyivugaho iki ese ubundi wowe urabibona ibyo muri sosiyete uremeranywa n'abavuga ko birari ubivugaho iki njyewe ndumva nta hari abavuga ngo ndashaka ufite amafaranga umuhungu nawe ati nta bakobwa ntibagihari badushaka ngo bashaka abafite amafaranga kandi wenda ntayo dufite njyewe uko mbyemera kuri side yanjye Stine kwa kundi nahoze mvuga njyewe ntago nemera ko wakundira umuntu amafaranga kuko amafaranga ni ikintu arashira niba nagukundiye Krezo niba nagukunze nkagukundira amafaranga amafaranga agashira urumva icyakunya tractinzeho nta kigihari ndi bugende ariko niba nagukundiye bwa bwenge ufite bwa no ubundi muri rusange ngaruka inyuma gato nkunda umuntu nyine iyo namukunze mukunda kwari nkihanganira defo nkaharanira kumubonamo ibyiza rero njyewe nko kuri iyo saga wambwiraga numva nyine twakunda umuntu kwari nyine ukumva niba kwa attracting ukumva nyine ntugira icyo ugenderaho cyane hakagira bice bikwa attracting kuko hari bya attracting umuntu ariko ntumukurikireho ibintu good nawera urakoze kugisubiza umpaye reka tujye twinjire mu buzima busanzwe tuganire niwite ko ndi kukubaza nawe aho wumva ushaka kumbaza umbaze aho nawe nibuze kugira tukira aho wowe ibyo bivugaho iki kuko urumva ni ibintu byeze cyane mu rubyiruko no manu ubivugaho iki mbo igihari navugaho nuko nemera ikintu twita individual differences. Okay. Individual differences ni ubudasa. Hari uburyo ntekereza, hari n'uburyo nowera atekereza. Exactly. Donc uburyo nge mbayeho ntekereza uko mfata ibintu bikwiye kuba ibyanjye, nowera akabinyubahira, nanjye nkabikubahira nowera uko atekereza. Ndetse na societe no kuba turi. Kuba umukobwa ashaka kubona umuhungu akavuga ngo umuhungu sinamukunda kubera ko nta mafaranga afite ntago nshobora kumuvera. Yego. Do you know why? Nuko nanjye ninjya gushaka umukobwa hari karite ndabamushakamo. Yego. Nshobora kudakurikira amafaranga. Avuga ngo nkeneye umukobwa uteye ABCD. Aho turi kumwe kuko nanjye mvuga navuze ngo ndivugiye kuri kubwanjye. None ndaza no kugaragaza no turaza no kugerageza ku drawing nka recommendations nyuma y'iki kiganiro sibyo twa recommendinga aba societe yacu n'ibiki byose so impamvu bivuga inya ni iyi niba mvuze ngo nkeneye umukobwa wenda warezwe ufite imico ufite ikinyabupfura ufite uburanga umeze gutya kuko umuntu ashobora no kureba physique umuntu akavuga ngo umuntu ngiye numva mutunze cyangwa simuhitamo ni uburenganzira bwe yego nikimwe nuko nawe umukobwa ashobora kuvuga ngo okay ngiye nyine umusore ufite amafaranga akaba ariyo criteria ye kandi akwiye kubahirwa yego ariko nimvuga ngo ariko aho ngaho biraza ku donc turaza kubyumva ariko ntabwo umuntu abakwiye kurenganyirizwa uko ari sibyo nubwo bishoboka kuko nkaye nobe rushobora kuvuga ngo Krezo turakundana ariko nta bintu bifatika afite Valence nawe arahari yifitiye ibintu wenda si ndamukunda cyane so ikiba gikenewe aho ngaho nuko niba uri umuntu umenya ngo ndashaka iki ndahita muntu ushobora guhita uri umukobwa ushobora guhitamo Valence kubera ko afite ibintu ariko mu byukuri atagufitiye ubuntu nubwo rukundo rudahari cyangwa se wote namukunda kuko hari n'ingero zagiye zigaragara aho usanga umukobwa ashobora kuba akundana n'umusore ariko akabona nta mikoro afite agahitamo gusanga undi muntu ufite amafaranga hashira nk'umwaka bagakora divorce akagaruka akisangira aho umusore bakundanaga adafite amafaranga so ubukwe kure ukavuga ngo ko nkundana na Krezo ariko nkaba nta kintu afite
Valence akaba afite ibintu ndahitamwe cyase ndahitamwe ibintu nirengagize urukundo urukundo cyane ndahitamwe umuntu ufite urukundo tujye gufatanya dushakisha so nico nkisho ariko kuvuga ngo umukobwa akunze umusore ufite amakora n'abasore nabo basigaye bashaka abakobwa bafite amafaranga yego so njye nico nabivuga buri muntu wese afite amahitamo ye akwiye kubahirwa ariko umuntu akamenya ngo ndakoresha iherojike mu byo ngiye guhitamo kuko ukamenya ngo ndashaka amafaranga ze cyangwa ndashaka ubuzima nshaka kubaka kuko abantu bose bakundana siko baba bagenda babanubaka yego nibyo none nkawe uri single nta kakantu twavugaga wambaye aya nakora rwose banza nakazajya muvuga nta gikwe oya nujya guhitamo umukobwa mukundana wumva umushaka mize karite kuriya rero njye banza ngoye impamvu ngoye nuko nta condition ngira nta criteria nyinshi ngira gusa criteria ngira criteria ebyiri gusa mu mukobwa dushobora guhura guhuza icya mbere agomba kuba ari mutoya in size muto atabyibushye okay icya kabiri agomba kuba azi agaciro k'ukuri uvugisha ukuri kubaho mukuri ubuzima bwe bukaba ari ukuri so ibindi byose ntashaka aba ari umusinzi ibyo ntibindeba ntashaka apfa kuba afite ibyo bintu bibiri ni mutoya kandi ifite n'ukuri kuko umuntu ufite ukuri nanagukunda uzamenya ko gukunda kuko azaviva ukuri umuntu wifitemo ukuri azaviva ubuzima ushaka ko munyuranamo kubera ko ntazakubeshya kandi azinzira ushaka kumwerekezamo ni ibyo byonyine okay none uravuze nashake mu mbonero zagira okay ni ukuvuga ugenda ku bintu bibiri muto kandi afite ukuri nashaka aba ari umusinzi nashaka aba ari umusambanyi sava nashake aba yiba none se ukuntu utekereza kubana se muzabyara kuko akenshi umumama niwe akenshi ahanini simvuze ko abapapa badakontribute ariko akenshi umumama niwe ujyuha uburere kuko ntekereza ko akenshi nyina bamama nibo uburere bw'abana akenshi babwitaho cyane ndabitekereza ariko uzi impamvu kuko icyo ufite nicyo utanga niba ndi umusinzi ntago umwana wanjye nza akenshi nawe ashobora kuzabifata urumva noera uzi impamvu se impamvu ihari nuko sorry hari theory iba muri society nyine ntanyashyigikira ivuga ngo niba ushaka gutera imbere binshuti n'abantu bateye imbere okay kubera ko wa muntu wateye imbere nibyo azaguteza imbere yego ariko ari cyo twirengagiza wowe noera niba warateye imbere kandi nawe iyo tewe ukaba uyizi uzahora ushaka kuba inshuti nawe undi wateye imbere kukurusha njyewe uri hasi yawe ntabwo uzampumwa ubwo se nyine njye ndakwegera nawe ushaka abandi wegera sibyo bivuze ngo ubwabyo ibyo deja urimo uramwegera wowe atagushaka ntabwo agushaka nawe ari kwiruka nkajya hanze icyo ni kimwe tugendeye kuri iyo tewe ibyo impamvu bivuze nashobora kuba ntabwo uri buze guhurira cyane n'ibyo twarimo ariko ndagira ngo nkumvishe impamvu sosiyete hari amahame izana rimwe na rimwe yica ubuntu bwacu muri twebwe kubera ko ubushize ndi kuganira na Valence mu kiganiro twakoze ubushize abantu baze kujya kuri YouTube bakirebe kuri platform yacu twavuze ku kintu bita ubuntu n'ubumuntu umuntu wese aremanwa ubumuntu donc agizwe n'ubumuntu icyo akora ubuntu bwe bushobora kwangirika ariho usanga umuntu aba musambanyi bamujura nabyo bitewe n'impamvu buriya ntabwo twamujanjika abafite impamvu yego noneho sosiyete itwereka ko dukwiye kwizirika ku beza ababituka bajugunya niko sosiyete itwereka kuko nawe ukurikije ikibazo wambajije washaka kunyereka ko ntari nkwiye kumva ko nashakaga kukwereka ko udakwiye kumuzana ngo umugumane nka wa musinzi ahubwo ukwiye wamuzanye n'umusinzi ukwiye nko kumuhindura nibyo nari ngiye kukubwira impamvu rero namuhitamo donc ibyo ngibyo ntabigira intambara nuko burya ngendera ku kuri gusa nuko ukuri burya ukuri umuntu utifite nk'ukuri byagorana ko akwishyiramo ko akwihingamo
Okay. Donc umuntu udasho utaviva ukuri kwe. Kukubona muri we biragoye. Ariko izindi defo zose. Munashaka kuba ari umusinzi ukamuhindura bwa businzi akabureka. Munashaka kuba ari indaya kubera circonstance yamushyize mu buraya. Yego. Shaka kuba afite impamvu zituma ajya kuba indaya. Kubera ko atagize amahirwe yo guhura n'umuntu nkawe ngo umwereke ko afite agaciro karenza ko kuba indaya. Sibyo? Noneho ikindi nje nemera ko umuntu mukundana cyangwa se warongoye wagize umugore cyangwa umugabo siwe mu bantu. Sinzi iri buri kunyumva. Nje nawe turongoranye. Niko wabivuga. Dushakanye akurongoruka mbere umugore. Ntabwo nzakomeza kubana na Noela narongoye. Nzakomeza mane nawe nkanobera nyine nk'umugore wawe. Umugore wanje ariko Noela turi kumwe aka kanya arabatandukanye na Noela tuzaturi kumwe nyuma yuko turangije ikiganiro. Unatandukanye na Noela twari kumwe mbere yuko dutangira ikiganiro. Sinzi niba uri kubyumva. Urukuvuga ngo aka kanya uri Noela ufite ibitekerezo n'imyitwarire itandukanye na Noela twari kumwe mu kanya. Okay. Uraza no kuba uri Noela rero ufite ibitekerezo n'imyitwarire itandukanye na Noela tuzaturi kumwe mu kanya. Nyuma y'ikiganiro kubera ko dusanzwe turi n'inshuti ushobora kumfata ukankubita agashyi ukagira ariko ubu ntabyo uri gukora ntabwo wabikora kubera ko hari kondisiyo urimo ituma utabera gutyo. So bivuze ngo rero na wa mugore washatse cyangwa umugabo buri munsi ahora ari mushya afite utuntu dushya dutandukanye na twa tundi yari afite. So niyo mpamvu na wa muntu ufite imyitwarire ni umusinzi, ni indaya, ni umujura, ni ibiki birashoboka ko uyu munsi ashobora kuba ameze gutyo. Wamuha umwanya, wamutega amatwi, wamuha igihe, wamuha urukundo, wamuha icyizere, wamuha affection, akaba akagaruka mu nzira nzima. Yee, nibyo nakubwiraga ngo ntago wamutwara umugumane nk'umusinzi, ahubwo wamutwara ukamuhenda. Yego. Yego, nibyo aho turi kumwe. Aha ngaho turi kumwe. Ikosa dukunda gukora rero mu buzima ni iri. Ikosa dukunda gukora nuko twebwe twirukankira kuba abacamanza. Yego. Nabona Noela. Ntabwo ari twe twese, n'abenshi muri twe. Abenshi muri twe, nibwo navuze twebwe kubera ko turi abantu nyine la majorite kandi bafaraza bangosera majorite kikonda. Nahura na Noela yasinze, agati ahita amuhamagara Vale. Vale umenye ibyabaye? Mpuye na Noela yasinze. None kirira akaba ariyo sura uzakomeza kumubonamo na nyuma yuko atasinze. Eh, akaba ariyo sura nzakomeza kumubonamo na nyuma yuko atasinze. So uri kumva? So ijyari rero buri wese wenda dusa nk'abagana ku musozo afite uburyo abona ibintu mu buzima. Afite na angle ye abitwaramo. Sibyo? Nizo za recommendation tunavugaga dukwiye ku recommending wa society. Ni yabona ni ngombwa ikabigendera cyangwa iki. So hari abantu bicwa na depression urabyumva. Yego. Kubera ko society yabirengagije. Sibyo? Mu myaka ishize niba atari nk'ibiri ishize wumva zisha abantu biyahuraga kubera ko nge nagukunze uranyanga. Yewe nanabwira n'inshuti yanjye ngo atari ko warasaza ubundi mukobwa kwanga gute ukumva ko ubuzima bwahagaze. Ukabura umuntu n'umwe ushobora kukumva. Kubera iki? Kubera ko nyine tuzi ko muri society tuzi ko ibyo ngibyo ni ibintu biraho. Nuko bigomba kugenda. So hari principles twagiye twigenera tukazishyiraho ngaho tukabitwara dutyo. So igihari rero ni iki? Icya mbere twari dukwiye kumva buri wese tukamwumvira ku murongo avugiraho. Impamvu tutumvikana nuko ushobora kuba ndi kuvugira aha ngaha wowe urwego rwawe rw'imyumvire ruri hano. Ibona numva ryawe riri hasi. Nyamara ugasanga uri hasi njyewe nkahita nzamuka nkajya mu birere. So dukwiye kuba flexible tukamanuka tugasanga buri wese. So noneho no mu rukundo buri wese afite uko ahitamo ashaka uwo bakundana n'uwo bagira bate. Ariko ni namwe ubwanyu mwihitiramo inzira mukwiye gutwara nk'ubuzima bwanyu kugira ngo burusheho kugenda neza. Icyo nakongeraho ni ukutajajinga abantu. Kuno ukabona ugahura n'umukobwa ni umusinzi cyangwa ni indaya mugani cyangwa se akora ibi ushobora no kuba yambaye akajipo kagufuka mwita indaya atari nayo. Yego. Ntabwo ukwiriye kwihutira
kumujajenga ngo ndaya ngo buriya ngo byazabiretse ngo byagenze afite impamvu ashobora kugusobanurira yego kuko ugasanga zimwemerera ko bakora ibyo akora cyane kandi akagira impamvu nanone zimwemerera ko ashobora no kubireka ibyo byatumye ajyayo abibonye yabireka urumva ko ubundi baravuga nyine yahinduka icyo nashaka kuvuga ni ukutajajinga umuntu uriya muntu abakeneye gutega amatwi gutegwa amatwi yego ukamwumva ukumva icyo yamuteye ndene Yes, ikiganiro cyacu kuri Venti Motivations abara akagaruka. So iyo tuvuze ko ibintu ntarakagaruka, ni ukuvuga ko tutazagenda ngo duhere. Yego. Creso Samuel arahari? Mhm. Na Noela Promise? Arahari. Vares arahari. So iyo rero twiyemeje kuza utuganire twungurana ibitekerezo tugirana inama ntabwo ari ibintu turi gukora none cyangwa ejo gusa ahubwo ni ibintu bizahoraho so nawe uramutse ufite igitekerezo hari icyo wifuza kugeza kubakurikira Venti Motivations cy'abanyarwanda muri rusange uhawe ikaze uratwandikira kuri Facebook turahari Venti Motivations Instagram turiyo ni Venti Motivations ushobora no kwandika kuri comment cyangwa ukaduhamagara kuri 0788 82 98 0 ukatwandikira kuri email ventimotivations@gmail.com tukabonana tukaganira ukaganiriza abanyarwanda twifuriza abanyarwanda amahoro y'Imana yego amahoro y'Imana bane namwe abaherekeze muhorane iteka murakoze cyane